kubakuru kubashesha kanguhe kubageze muzabukuru kugira ngo nabo icyo kiciro kije kitabgaho mwikenura bushyo rya paruwase nkuko nubundi iryo kenura bushyo rireba ibyiciro binyuranye tagira ngo rero mpamagare umuvandimwe kana mugire Epimac ariwe president oui yo comité ishinzwe abasheshe akanguye igihe akirimo kuza ndagira ngo mpamagare umuvandimwe Karamaga François akaba ari vice president iyo komite rero ndahamagara umunyamabanga sekretari umuvandimwe Nyirabuturi Numa Esperance igihe akirimo kuza ndahamagara umubitsi nyina wa Dori Suzanne iyi komite rero ifite n'abajyanama nahamagara mutumwe nka Marguerite akaba ari umujyanama igihe akirimo kuza nkahamagara undi mujyanama Mukagatare Catherine nawe igihe akirimo gutera intambwe yigira hano nkahamagara umuvandimwe Mukantabana Virginie nawe nk'umujyanama turababona rero aba bavandimwe bagize iyi komite twayisi y'agateganyo ariko ishobora no kuba komite ihoraho muri iki gihe nk'uko tuzabiganiraho twese igihe tuzakora inama rusange cyangwa inteko rusange y'abakuru abageze mu zabukuru muri ino paruwasi yacu iyi komite rero akaba ariyo igiye gukurikirana ibikorwa byose biteganywa bijyanye n'iri tsinda n'icyiciro cyo mu kikenura bushyo cy'abakuze cy'abageze mu zabukuru muri ino paruwasi yacu agira ngo bahindukira bakareba mukabasuhuza ariko bakongera bakareba ritahari nyuma yaho urabona yuko rwose ari abantu b'ingirakamaro kandi bazatugeza kuri byinshi arabajya avuga ngo bazatugeza kure ntabwo bazatugeza kure bazatugeza kuri byinshi nk'uko rero uyu muvandimwe Alexis yabivuze tugiye kubaha ubutumwa bujyanye n'uyu murimo batorewe bakongera bagahindukira bakareba altari hanyuma mu izina rya Kiliziya na Nyagasani Yezu Kristu Kiliziya ikabaha ubwo butumwa babyeyi rero bavandimwe muhawe ubutumwa bukomeye bwo kwita kuri uyu muryango w'Imana ku cyiciro cy'imbaga y'Imana muri no paruwasi yacu mwoherejwe na Kiliziya Kiliziya ariyo mubyeyi wacu mukuru uduha kwitagatifuza ubwo twabisangiye mu ijambo ry'Imana ubutumwa bwanyu rero muzabukorera muri santrali zose mu miryango remezo yose no mu ngo zose muri bya bikorwa twaganiriye kandi wenda tuza kugarukaho bijyanye n'ikenura bushyo ry'iki cyiciro cy'abageze mu zabukuru ubutumwa rero muzabukora muri komisiyo y'umuryango ni ukuvuga yuko komisiyo y'umuryango ari ikindi cyiciro kiyongereyemo kandi tuzi neza ko muzakorana ushobora byose abaho umugisha rero mu butumwa muhawe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu murakoze cyane.
Jerero watara agenda na jirango nguko vani mwari kisi ya bitubwiye msawe president wa komite umuvandimwe Epimaque Kanamugire yigira imbere azira agira icyatubwira.